Karibu, ntabwo hakinze. Mwiriwe. Mwiriwe. Chris, Karame. Mumaze inshuro zingana gutya wicaye hano? Unanzi ko ari wowe. Yaba ari undi wamureka se? Uzi ko ari inyoni. Afite ubwenge sha. Inyoni bwoko ki zubu yakomanga kuri indi ndanga inyoni iki? Ukuntu inyoni ziza gukina ku birahuri zireba. Oya, ibyo ntaho bihuriye. Ufite ikibazo cy'iki? Ko mbona wigunze mu ntebe, nta nubwo iyo sura nyikuzuye, wabaye iki? Mama na shangazi. Byagenze ute se? Ntibari hano se? Bagiye se? Ko muntu wamubwiye ko nshaka, kandi nzi neza ko akiryamye. Mama na shangazi bararwana. Inde? Mama na shangazi. Ko bararwana. Kandi n'ejo bundi Sundi yarambwiye nagiye muri siporo nabwo ngo bararwanye. Nyakurwana se bino abantu bafatana bagafatana hasi neza imigeri n'amakofi? Cyangwa ntabwo ubizi wenda bumvamo baraganira bya gikuru barimo bararwana wenda. Hari n'ukuntu baganira wenda batumvikana ku kintu, kumva bakabundi bakaganira none bakazamura cyane bitewe n'uko barimo bita kujya impaka. Bya bindi byo muri filime. Byo kujya impaka. Iki? Bararwana nka bya bindi byo muri filime. Oya, ntabwo wabikora. Ntabwo wabikora. Nta nubwo byanabaho. Ese papa wawe hari icyo abiziho kibura? Mbese? None se muri iyi minsi papa mwe kuvugana kibura wenda? Muri kuvugana ryari? Mperuka kuvugana na mama wawe ntabwo wenda urumva wenda basa nk'abaganira mukunda. Ko njya mbona kenshi bavuganye amugwa mukavugana. Abantu ndimo ndabakiza. Oya. Ndababara akaboko. Oya. Kese nawe reka imikino. Oya wibeshye. Akuvurinya kugura oya. Shobora nawe nta busore bwawe. Ese wowe umunani. Shangazi ndi kubakiza. Yakubise nawe se? Nkubise umusego. Ese umusego wakuvurinya ako nananye. Nzagira pawe kuntu yabyaye ikibuga rwose. Umusego wabura muri musore. Nawe reka. Umuntu ufite ibipinya zingana gutya akubita umusego akavunika. Ahubwo kiretse wenda niba umuhishiriye undi yakoze nk'inkoni mu kurwana none bakoreshaga inkoni n'iki n'iki, ariko ibyo bintu ntabwo byumvikana. Papa wawe ndumva yakamye ibyo bintu biri kubera hano mu rugo. Kuko shangazi niwe yamuzanye, kumva mama wawe nawe ni umugore we. Ndumva ari ibyo bintu yagombye kubimenya akareba abikora. Shangazi nasanze ariko yafashe mama hano ariko kumufata mu ijosi. Ko yaba ari muto mutakomera burasi yakutamuha. Ariko icyo ndi kubona ndaza kuza kuganira na mama wose nkaho cyangwa nzi kubwira mama numve ko mubwira nti nyamara Kristo yambwiye ko mu rwose bw'aba intambara wenda amu uburenganzira mbibwira papa wawe arebe icyo yakora ko afite uburenganzira kuko yavuga ati mushiki wanjye ni wowe ndi kwanduranya mu rugo subirayo. Umugome ninde? Shangazi gukubita mama. Bon, ngiye cyo muri ndi bukore genda ubwire mama ko bisaba yaje ko je telefone nta mayinite ari umubo genda umubwire ko mukomangira ubwire ko naje kandi niwe yampamagaye azi niba ari gahunda y'imodoka ashaka n'ashaka kujya tugende niba ari ishaka kumbwira mbwire, ariko ikibazo cyo cyunda cyitaho kandi ihangane. Mubwire ko nabikubwiye. Ntabyo mubwira wowe genda umubwire gusa ko naje kandi ndi kumushaka. Nubwo nawe ntumubwire ko maze umwanya hano, mubwire ko aribwo nkiza. Muhamagare. Muhamagare, mubwire ko aribwo nkiza kandi ko mushaka nyine. Mubwire ngo bisaba yaje. Wakubise umusego. Aje azabwira so wawe ubuga bwawe. Umusego uvuna umuntu w'umusore. Abasore barabakera. Ah, ndagushimiye kabisa. Ah, uba wemeye kunyumva. Nari ngukumbuye cyane. Aha ni iwacu. Aha ngaha ni iwacu mu rugo. Ese ko ndeba uri kureba uko nguko? Ko ndeba ugize utuntu tw'udusoni. Ah. Sha, ntakugira isoni uri kumwe nanjye. Sibyo se? Nibyo. Mary wawe ameze ate? Mary wawe yiriwe ate? Se ko ndeba uri kure? Yiriwe neza, ari mu kazi. Se ko ndeba utari hano? Wabaye Kandi uri kundeba se ko ariho nicaye? Hano mu ntebe zanyu siho nicaye. Intebe z'abakire sha. Igera hano nare. Oya. Ntabwo mbikunda, mama yarambujije. Mama wawe yarakubujije iki? Kwegera. Umva nunyegera ndataha. Se ufite ikihe kibazo? Subira inyuma. Ese ufite ikihe kibazo? Subira inyuma. Rimwe. Burya birakunyuze. Wamamagariye iki rero? Mama adataha akambura. No kuba umenye aho turi twimukiye ntabwo kunyuze byo. Si ubwa mbere ugeze n'iwacu? Muri salo yanyu ni ubwa mbere. Kera wazaga ukagarukira hanze. Okay, byiza rero hano ni karibu, uzajya uza kunsura utikandagira. Ntabwo nzagaruka. Mama nuba abimenye yanyica. Serious? Ntacyo yagutwara. Mama we erega turi inshuti. Turi inshuti nawe yabaye umuvandimwe mu rugo. Nawe rero ugomba kubyiyumvamo. Ntako ntagize ariko byaranze. Ariko ubona n'abantu n'umugore yamugaye. Ubona abantu n'umugore yamugaye. Ukuntu kase ngo ndi ikimuga. Neza ubona utoramo urugingo ntabwo uri kubyumva wowe. Ayo magambo ntagikora muri iki gihugu. Ngo nanjye mvuze kuba n'ubumuga. Nese rwo mwubwiye nabi. Ariko icyiza gihari uramfite. Nzagenda nkukora neza paka wumva umeze neza. Siko bimeze. Aho nk'iyo ntakoze wumva umeze ute? Ubwo se wowe ntubyumva. Ntabwo wishimye. Urumva wowe nabura kwishima. Nyine nk'ubu mbona aha ngaha turimo turaganira, ubundi wumva umeze gute? Ariko nawe ntukijijishe. Nose urumva naba ameze? Nyine mbwira aho kuri wumva umeze ubu tuvugana. Nk'iyo twirirwanye hano, turi mu tuntu nk'utu ngutu Ariko uzi ko buntera isoni. Ariko gutera isoni gute? Aho kantu ushaka gakura. Uzagira isoni turyamye, ugira isoni twicaye aha. Urakumbuwe. Nagiye kukubwira ma. Umugoroba natashye naniwe, njya kukubwira inkuru ndi gutekereza kandi iyo nkuru iri kuntera inkeke. Imeze ite? Uzi ko bose wanjye ashobora kuba agiye gusara. Ese nibuka ko ni ejo bundi yampamagaye nijoro ntituvugane. Ndabyibuka. Burya yarimo aranuma kuri mudamu w'umuzunguzayi umujyi umesa imyenda. Niba si ntiyategeka kumukunda niba mbese gute nuvuga ngo naragiyeyo nabwo ambwira nabati genda mundebere tuvugane reka nyina ko ewe gishishishe itabona ndihuta ndamuha baravugana nkabona ukuntu bavugana utu voice twishi abambaza amakuru yiwe ameze ate bite nuvuga ngo mbere yuko ambaza amakuru y'umugore we mbere yuko ambaza ati imodoka imeze ite mbere yuko ambaza ngo Kirisi ameze ate mbere yuko ambaza ati nse ikibazo cyo mu rugo weho umeze ute ese umushahara wawe umeze ute bagumaza kumbaza ngo amakuru ya mudamu amakuru ameze ate aracyakora ka kazi ese iyo muhura yitwara ate niba atangiye kumukunda nimba ari uko gusa bakora akazi kiwe ko mu rugo nimba ari uko bashyira ibyo guhaha hase guhaha kurundi babaha amafaranga bivuze ngo urukundo rukomeze kugeza bifuza kumuvugisha ngo banarebana. Nzajya mbimusaba ubu ntabwo abizi ko naje. Rimwe na rimwe hari n'igihe hari igihe kizagera nanjye nakumva nkukumbuye nkamugusa. Hari igihe kizagera nakumva nkukumbuye kuko uko nawe turi inshuti kandi ari n'inshuti n'iwacu. Igihe kizagera njye muhamagara mugusaba, kandi ntabwo azanga, sibyo? Ko nta gasego washyira n'inyuma yawe ukegama, nta kibazo, nta kibazo. Cyangwa ntabwo bajya bagaterura se? Nta kibazo. Okay. Nta kibazo. Meze neza. Bivuze ngo se ntitwagurayo. Reka gake ndaje tuvugane. Ndiwe. Karama. Meze uteze. Neza. Ye muko uruwahe uri kugenzwa n'icyana muri uru rugo. Uruwahe uri kugenzwa n'icyana muri uru rugo. No kwa mama Neti. Ariya hepfo kwa mama Neti. None se hano uri kuhakora iki? Mama, uyu ni inshuti yanjye. Iki? No, ni umwana wa mama uza gufurira hano. Ngo none ngo ni iki? Ni inshuti ko na mama we wari inshuti yacu. None se kuba nyina aza gufura aha ngaha bisobanuye ko uhise ufata umukobwa we ngo abaye inshuti yawe? Ariko kiri ubu wabaye ute? Ubu wabaye ute kiri? Mama, umuntu udafite 12 ubundi se kumwicaza muri izi ntebe iyo umushyira hano hasi cyangwa ukamuterera agatebe hariya. Uramenye wa muhungu. Ariko mwicaza kuri tapi. Tapi se hariya hanze. Usura hano yemerewe kwicara no muri izi ntebe. Nta hepfo, nta ruguru, nta shinge, nta rugero, cyangwa se akajya gufura, akajya hariya mu gikari akajya gukora y'akazi. Mama, nawe nyine ni umuntu. Ni umuntu nyine, ariko hari ahadakwiriye kurenga. Siko numvaga nta kibazo. Hari ikibazo rero, mva nze nkubwire muko. Urebe hano wirebe. Urebe Kirisi wanjye wirebe. Uri kunyumva? Uri kumva? Ibyo byonyine ukusa ukumeze ingano yawe. Kiri urabizi abakobwa nshaka muri uru rugo. Wowe nta kintu nkumvamo nk'umuntu mukuru. Oya, nta kintu nakumvamo. Bose uriya mudamu ntiyamwiteza. Aho nkibaza impamvu yifuza ngo tuvugane turibana. Niko ubizi. Ese ubwo abagabo muri iyo biwe. Siko twebereho yaca kuri kiriya kizubazuba. Maze mabuje umutwe n'imodoka turimo turagenda. Gusa tunagenda. Iyo nkinguye umuryango wagira ngo asohoke. N'abantu aho mukingure bati bose batagira ngo bareba gusa ngo yari kuriya ngagiye gutwara. Yego bajya baseri. Oya. Muti. Ariko buriya wowe abakire ntago ubazi. Ariko sheri nawe ntukajye wirengagiza. Nta mutima roreya. Abakore mugira yanyu. Muti se wiki. Ararindagiye. Ngaho nyine na unwese wowe ubihuje nyine urumva bari abantu bahura gute. Wa nta muti yagira uvura umutwe se, uvura inzoka. Kitwe ndarwaye nk'indwara bita impiswi. Umutwe. Umutwe. Akaye binini by'umutwe se. Shashe. Nase reka nkubwire. Buriya. Uriya mugose. Byanga bikunda. Nabonyemo umuti muri uriya mugore. Ndibaza uwo muti ni umuti wuhe? Uriya nkana w'impiswi yatanga. Kandi niyo ndwara uzi ya mbere ibaho. Nese ndakubaza nanjye. Reba umuntu wifata akaguhamagara nijoro. Zirasaha. Gira mutugane kuri video call turebana ibiki n'ibiki n'ibiki. Wamugane se. Ese wowe udakuramo ikintu aho ngaho. Ntacyo nabona. Ntituzapfa ubusa. Ye muko umva nkubwire. Urebe Kirisi wirebe. Uri kubyumva? Nta nubwo wari ukwiye no kuza kwirirwa wicaye muri izi ntebe. Hariya hanze. Mama aretse nawe akaba yicaye tuganira. Arewe muganira iki n'aka kantu? Ntigafite 12 nta mutwe nta kibuno. Ubu aka kantu wakazanaga hano kugira ute? Sanze atari kumara irungu. Irungu? Abakobwa birirwa bacaracara hano muri Kigali urababona. Beza, bateye neza, babakire. Nta kantu kirirwa butembera busabiriza. Simbukeneye hano muri uru rugo byumve. Ye muko uri muranyumva? Amatwi yawe arazibuye. Niba atanumva amaso yawe yumve. Nubwo amaso atumva ariko nayo yumve. Hasoni. Ariko ndizera ko wumvishe. Do uyu muryango ureba hariya. Niwongera kuwinjira ugera kiri. Uramenye ntazakora iperereza nkasanga we n'aka gakobwa mwamwirirwa mucaracara no mu muhanda, nzakwereka. Turi inshuti. Ubuki nta nubwo wisuzuguza ko, kuko si ukwisuzuguza. Ubu wakureba umwana wo muri uru rugo n'abandi birirwa bazenguruka mu muhanda basabiriza, kuriya ni nko gusabiriza, ukamuzana ntabwo si ukwitesha agaciro. Twebwe ntabwo dusabiriza. Biriya bisa no gusabiriza, ego biriya birutwa no gusabiriza, ukaza ugasaba bakaguha ukagenda. Ejo bundi namushyiriye kubera ko ahari umuyaga mwinshi numvikana mu hakoteri, sinumva ibyo bose yamubwiraga, ariko reba ukuntu umudamu yasekaga, nkabona sinzi pe. Kwanza ibyo reka tunabyihorere, ahubwo wowe zana amaboko yawe hano nkubwire akantu. Turasezeranye. Oya, ahubwo nyine dutera ivi. Yanditse kandi dutera ivi mu bijya. Ahubwo hari ahantu nari nabonye akabanza hariya muri za Busanza, uvuga ngo nakugezeho agatekerezo. Nari nabonye ikibanza cya miliyoni 5. Miliyoni 5 sha, ibyo kamubwira iby'amafaranga y'amamiliyoni n'ibiki n'ibiki uze kubimbwira mbyutse, ni izina ry'Imana do. Umva nyine, nyumva neza, iby'amafaranga n'ibibazo ufite bino minsi ubimbwire mbyutse. Ikibazo cy'amafaranga ukimbwira nk'amasaha mba nimbere neza, ukazana ibibazo by'amafaranga urabimbwira mbyutse. Ariko wowe tugera ku bintu byacu warangiza ugahita uhindura isura. Ngo basi babimbwire. Kare. Babimbwire sibyo shabaruzi, bimbwire, babimbwire hano, babimbwire ngo babi. Oya mama. Ndizera ko wabyumvisha wa gakobwa we. Turi kumvikana, sinzongere kubona warenze uwo muryango. Wabureba bugira, nari narabuze n'icyatuma saro yanjye yirirwa ntazi ibiri ibyo ari byo. Nta muhumuro, ntaki. Wabona mama wawe afura agakesha imyenda yagiye, ubundi we yajya gufurira. Mvira hasi, gira vuba, uhaguruka avanga. Ajya gufurira yiga kukwambika neza, pana nyura aha ngaho ugende. Kirisi icara aha ngaho, umva nkubwire ntuzansuzugura Kirisi. Ntago najyanye nawe ku gisi, gende gake, narakubyaye n'uwambyaye, nta soni. Ubu ni ibi bintu utangiye kunzanira hano muri uru rugo. Nane uvuye ko nari nagusize mu rugo. Ko wababaye se? Nanjye hari ibintu ngiye nanga rwose. Wabaye iki? Wabaye iki kutavuga? Ane, ni ikihe kibazo ufite? Ngaceceka, ceceka. Nese kutambwira. Ese ko nari nagusize mu rugo uryamye uvuye? Ninde murwanye ko nzi kutajya urwana? Mvuye kwa wa mukire. Uwe mukire se? Ahandi ujya kumeze. Wabo waba Kirisi se? Nese kuri murarira. Gaceceka. Bagutwaye iki se? Shanu karire. Ko nzi ko mu bushobozi buke bwanjye ngerageza nkaguha ibyo wifuza, ninde ko kukurishije? Si mama wabuze. Aragukubise? Aragukubise? Yagiye no kunkubita. Aguhora iki se? Kirisi se yagusuye uramuherekeza? Uriya mama yaje asanga twicaye mu ntebe, ahita nsohora nkubita ngo ndi umwana. Ese nibyo? Ihorere uriya niko yabaye. Ariko ntabwo uri umwanda, sibyo? Umwanda niwe utazi agaciro k'abantu. Uba umenya ubuzima uriyabamo n'imyitwarire yagira. Nta nubwo yakakurijije, ahubwo wamusuzugura. Ntako mwihorere mwana wanjye, ceceka. Nze mama, kubera iki tubayeho gutya? Abantu bose baratubona bakatwita umwanda. Mwihorere. Mwihorere nawe si we. Mu bukene bwacu tujye tugerageza twiyubaha. Undi se kutaje kare? Ni naho nari mvuye barabihashye byose. Ntago namenye yuko ari naho uri tuba twavuganye. None se wari ugiye gukora iki mwana? Umwana wanjye we. Ndaje ngiye kwishyuza hari amafaranga bansigayemo ndaje.